None wowe sa nk'utega, noneho nze kubabwira ko uba wahinduye mode noneho gutyo. Ngumisha amaboko gutya. Oya, nushaka nese wambariyemo iki imbere? Aya nta kintu nambariyemo, niko mba nabiteze, niyo mode nyine y'abahanzi. Niyo mode y'abahanzi. Y'abavuga gutyo. Nuretse ko wambaye neza, mukozi w'Imana cyane, umukozi w'Imana wajya wakura ku nkweto yawe uburyo waba wabimereye, urumva tuzamuka rero tujye ku ipantaro. Ipantaro se nk'iyi wayiguze, mukozi w'Imana? Yewe, nayiguze nyine nko mu masoko atandukanye wenda. Wayiguze mu masoko atandukanye? Hehe se? Haba harimo nyine ayo mavuta nyine, buriya nyine aba azwi nyine n'uyagura. None se yitwa gute ayo mavuta? Njyewe wayambwira nanjye nkazayagura. Amavuta uyisize uri umwarimu bavuga ko wihinduje, mu magambo make. Bavuga ko nihinduje. None wowe sa nk'utega, noneho nze kubabwira ko uba wahinduye mode noneho gutyo. Ngumisha amaboko gutya. Oya, nushaka nese wambariyemo iki imbere? Aya nta kintu nambariyemo, niko mba nabiteze, niyo mode nyine y'abahanzi. Niyo mode y'abahanzi. Y'abavuga gutyo. Nuretse ko wambaye neza, mukozi w'Imana. Mukozi w'Imana wambaye neza, wambaye neza cyane, ikubi neza cyane, mukozi w'Imana. Niko nose bimeze bite rero? Byiza rwose. Amakuru se bimeze neza? Amakuru yayo meza, nta kibazo. Ongera ijwi cyane noneho, ongera ijwi. Koko se ni ukuri? Ni ukuri mwana. Byiza rwose, birakwiriye, ni ukuri rwose. None se urasa neza? Koko se? Usa neza cyane, umukozi w'Imana. Ku buryo washyira ku isoko nkagurwa koko by'iteka. By'iteka. Niko wateze, wambaye neza. Koko se? Cyane ndetse. Ntabwo narusha abantu bo muri uyu murenge wose wa Mahembe ku buryo kiba bifashe neza. Wambaye neza none uyu munsi urabarusha. Ku buryo nashyirwa ku isoko nkagurisha bose ni ukuri. Umva cyane rwose, cyane cyane ibihangano byawe byo bagura, naho kugura wowe kugura umuntu ntabwo ari byo. Ahubwo ibihangano byawe nibyo abantu Urakoze bagura. cyane. Niba bakurikije nuko baba babyakiriye nuko baba babibonye. Aha aho byo. Urakoze cyane. Aho hantu, umukozi w'Imana. None se wambaye neza rero sasa. Koko se? None ngiye guhera ku nkweto nyerekana neza cyane, umukozi w'Imana wajya wakura ku nkweto yawe uburyo waba wabimereye, urumva tuzamuka rero tujye ku ipantaro. Ipantaro se nk'iyi wayiguze, mukozi w'Imana? Yewe, nayiguze nyine nko mu masoko atandukanye wenda. Wayiguze mu masoko atandukanye? Hehe se? Wenda nko mu isoko wenda rya Nyarusizi. Rero niho wayiguriye? Mu magambo make. None ni kwande umucuruzi uzicuruza yitwa nde? Abacuruzi nyine hari igihe utombora nyine wenda nk'abacuruzi bagiye kurangura bakure, wenda yahagera akaharuhukira mbese nyine. Ubundi rero nyine ubundi nyine ukaba wahura nawe n'ubundi utari uzi kuri buhure nawe, rero wajya kuhagera ukabona nyine murahuye, nta gahunda mwari mufite z'uko muri bubonane. Rero nyine wahagera ukajya kubona ukabona murahuye utari uzi ko muri bubone. Nibyo. Ubwo rero- None se wakoze bati komeza tuganire rero. Ubushize Nta kibazo. Cyagiye turi kumwe, urabyibuka? Wari uri kuntera urwenya cyagiye, ujya ukivuga use wavuye gusoroma noneho icyayi? Umunsi mba niriwe niruhukiye. Uyu munsi waruhutse? Nanitegura n'icyumweru n'ibyumweru by'abandi. Harya ubu none turi kuwa kane. Yego, turi kuwa kane wanamugana. Ese utangira kwitegura icyumweru kuwa kane? Kuwa kane, kuwa gatatu gutyo nibwo nangira kumesa imyenda yo ku cyumweru. Iyo nza imyenda mba nzajyana gukoresha nyine iryo vugabutumwa. Okay, niho utangira kuyikora kuyikorera amasuku kuwa gatatu, kuwa kane gutyo. Ubwo nyine mu yindi minsi nanjye nyine nkaba ndi kwitegura mu buryo butandukanye mbese. Ah, none se mukozi w'Ima, noneho nyuma rero ya cya kiganiro hari abandi bambwiye ibindi bibazo nzongera kukubaza rero, abakunzi bawe. Ese barambwiye. Barabyishimiye mbere yuko wenda Umva, barabyishimiye umuntu cyane. yakira ubu butumwa? Barabyishimiye cyane cyane. Amakuru, cyane ariko. Amakuru. Yego. Urumva barabyishimiye cyane. Inde? Mwarimu. Ngo hoya ntako babonye. Oya. Ibanza ari hariya ngo gute? Umbajije ngo? Ndi kuvuga ngo iyi foto nateze gutya uri kubona ari nziza. Ya, ni nziza cyane ahubwo. Nayi. Ni ukuri. Koko se muri ngange nyine ni ukuntu bajya kuririmba nyine yari ku munsi wo kwambara imyenda isa. Ni uku bagenda bateze bose abaririmbye nyine. Ese uko bose baba bateze? Iyo ari ku cyumweru ubwo nyine. Iyo bagiye kureba za mikoro imbere ubona remote, ubona bameze neza, bambaye neza, baberewe na za mikoro bazifashe no kuririmba, ukabona rwose nyine ni ibintu byiza bibabereye mu materaniro. None se n'abagabo baba bazambaye babatiza iyo mode? Oya, njyewe nuko ari uko mba nashatse kwishyira wenda aka kamode mu mutwe wanjye, wenda ndindamo imbere, wenda mu gihe kitari, wenda mu gihe cyo muri weekend wenda cyangwa muri mu migizi. Navuga ati ariko ku cyumweru ngenda ameze neza nisize amavuta nyine. Ndikora biteye wisize n'agafuderi. Ariko nuko namwe muradushimira cyane nuko. Niko. Uziko ko raza biteye n'agafuderi banza. Ntabwo ari cyane nuko. Ntabwo ari cyane. Ndikona wakiteye. Ntabwo ari cyane nuko. Ngo wakiteye, ko nyine wakiteye. Ni ukuri da ndikona rwose biteye agafuderi umeze neza cyane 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 mukozi w'Imana. Niko. Siko biteye agafuderi koko? Niko. Ni byiza birakwiriye. None se agafuderi bahaguza angahe? Kuko se kabona ariko. Ndikona ariko mukozi w'Imana siko. Ko mba mvuye mu mirimo. Niko ariko nabaye mwiza cyane. Jya muri kamera hano neza mukozi w'Imana, jya hano neza. Sibyo? Niko. Agapuderi bakaguza angahe? Agapuderi se? Agapuderi nyine ubwo ngubwo. Ni utuvuta umuntu yisiga tugura ibihumbi bingahe? Bingahe? 4,000. 4,000. Kwisigaho dukeya nk'umuti nyine. Utagize umuti mwinshi mbese. None se utagize umuti mwinshi? Udakoresheje umuti mwinshi. Kwisigaho dukeya nyine mu migezi bahita bavuga ngo narihinduje, kandi nta muntu nyine w'Imana wihinduza mbese. Ngo byo biragaragara. Ntabwo wowe ntabwo wakwihinduza, nakuzi nuko uri umukristo ntabwo wakwihinduza ndabizi. Nta muntu w'Imana rwose wihinduza. Muri gahunda mbese, muri serivisi mbese, ntabwo rwose twaba ari ukugayisha Imana. Kwitukuza kuba ari ukugayisha Imana. Ubugiye nyine ubugiye kure yayo mbese. Nose utwo tuvuta ubwo tugura 4,000 twitwa ngo iki? Utwo tuvuta se? Utwo tuvuta nyine. Utwo tuvuta nyine buriya nyine. Hari igihe haba harimo nyine aya mavuta nyine buriya nyine abazwi nyine n'uyagura. None se yitwa gute ayo mavuta? Njye wayambwira nanjye nkazayagura. Amavuta yisize uri umwarimu bavuga ko wihinduje mu magambo make. Bavuga ko nihinduje ndamutse nkize ndi umwarimu. Uri umwarimu uramutse yisize bavuga ko witukuje wihinduje. Oya. Oya nawe umukozi w'Imana. Nanjye ndakwisiga umuti mwinshi, nisiga umuti mukeya cyane. Ntabwo njya nisiga mbese umuti mwinshi cyane mbese. Noneho uyita umuti ntabwo uyita amavuta. Ubwo mbifata nk'umuti nyine kubera ko nirinda kwisiga iyo nisize menshi babona nahindutse nabaye naritukuje nyine nk'abantu bihinduje nyine. Babaye beza cyane nyine, bagiye nyine muri salo kwisukisha n'imisatsi nyine. Ese imisatsi yawe ntabwo ugiyisukisha wowe umukozi w'Imana? Ese umusatsi wawe umeze gute mukozi w'Imana? Umusatsi wanjye nyine mba niyogoshesheje. Jya unyereka ndebe rero. Mba niyogoshesheje. Jya unyereka ndebe ukuntu uyogoshesha, umbwire n'abantu bakogosha ari bande, bakogoshera angahe? Sibyo? Ngaho unyereka aho ndebe uburyo bakogosha noneho ndebe. Umuntu yarambwiye. Ntabwo niyogoshesheje mba nameshemo. Ntacyo nyereka uburyo umesamo ukuntu hameze. Yewe nuko nyine ubwo rafatara amafoto nyine ubwo ejo nabwo nzabikwereka. Ngo yanyinyerekaze. Erega mukozi matogo ukeneye kwereka abakunzi bawe ukuntu umeze. Sibyo? Umukozi w'Imana we nyine buri ifoto nyine ugomba kubanza gusohoka nyine uko yatangiye akaba ari kisoza. Ni oya da none ntago ari byo nanone da. Niko. Ifoto ka ntacyo nyine urarebaho nyine warogereje. Ngo ntabwo ushaka kunyereka uko uba wiyogoshesheje. Yewe nawe n'ubukazi ni ukurusha cyane nuko. Nakundaga guseka nuko none narabigabanyije kubera kujya njya muri nyine komite nyobozi nyine. Wenda rero nyine wasangaga nyine mbese ndi umuntu ukunda kwisekera mu kubaho kwanjye kose. Ubundi rero nyine ubwo ngubwo nyine narangiza ubwo ngubwo nyine mu by'ukuri. Ubundi nyine Bakajya banjyana mu nama mu bakozi ba leta, noneho nagera mwabona bampereje intebe ihenze cyane. Ubwo rero nyine ubundi amateraniro nayo ukabona banezerewe, mwarimu akibaza ikintu cyabaye mu rusengero akayoberwa icyo ari cyo, noneho yabaza bakamusubiza ati nawe mbese ngo ni uko tuba twanezerewe, ngo niyo mpamvu ngo turi guseka nawe, akaba ariko bamusubiza babwira mwarimu pasiteri. Nk'umuntu w'umukozi w'Imana nyine nanjye nkabagaragariza ko nanjye nyine ngomba kuberera imbuto, ngomba kubaho nifashe neza mbese mu mikorere yanjye yose, mbese mu mikorere yanjye yose ngomba kubaho nifashe neza. Urambwiye ngo wagiye muri komite nyobozi, ni komite nyobozi yahagana he? Komite nyobozi nyine nyigeramo ari uko ngeze ingange, ariko umunsi wo ku cyumweru nagiye kuririmba, ku munsi wo kujya kuririmba izo ndirimbo nta muntu wavuga ikintu atazi icyo bivuze cyangwa atazi icyo bisobanuye. None ngo abantu bize uba muri kumwe n'ibandi hano tuba turi kumwe, haba harimo nk'abarimu bayobora wenda nko ku mburabuturo ku kigo cya segonderi, hakaba harimo n'abandi bigisha wenda ku bigo bya pirimeri aho hafi aho ingange, n'ubundi ibyo bigo byose biri hafi hamwe, biregeranye, biri ku misozi imwe n'ubundi, kumwe ku musozi wo hakurya n'undi, ubwo n'ibindi bigo biregeranye mu magambo make mbese. Ubwo rero n'ubundi n'izo sengero n'ubundi ziri hafi zaho imbere y'ibyo bigo by'amashuri ya pirimeri, kuko segonderi yiri hakurya y'ayo mashuri ya pirimeri n'ubundi. None usaba bose nibo basigaye batuma utagiseka cyane nyine. Oya, iyo uhageze umve nakureba ku ruhande, nakureba inyuma nyine, abantu bose baba bari kureba umwifato, bareba uko wifashe nawe nk'umuntu uri buze guhagarara imbere y'Imana, uri kujya gutanga ikibwiriza imbere y'abantu nyine, ubundi nyine bakareba nyine nawe uburyo ki wifata n'uburyo ki uhagarara imbere y'Imana ugiye kuririmba nyine, ubwo ugiye gutambutsa ubwo butumwa nyine imbere y'urusengero rwera rw'Imana, ubundi rero nyine bakabona uko nabo bagugira ute, ukabona nabo uko bagusoromaho imbuto mbese. Iyo utushije gatoya nyine hari ibyo bagusaruraho nyine nawe nyine hari ibyo bagusarura nyine bimeze nk'uko umuntu ajya guhinga akabiba imbuto mbi zikanga kumera mu butaka, kandi abo bahana urubibi bo bashobora gutera imbuto nziza bakabona umusaruro ukwiye. Ndabyumva. Ubushize twari turi kuganira rero, hari abantu waratuganirije ngo ukunda kujya mu birori ngo ibiryo bikagushiriraho nyine, abantu barabyishimiye cyane, sibyo? Cyane baragikunze cyane, bavuga ngo yo bobo ngo none se mu by'ukuri ngo bizajya bimera bite cyangwa bizajya bite, yego bizajya bimera bite. None barabaze ati atuzongere mutubwire adusubiremo, ati inkuru yaratunejeje cyane, ati ni ubuhamya bukomeye, bambwiye bati ni ubuhamya bukomeye cyane ko umukozi w'Imana nkawe ushobora kujya ahantu mu bukwe ibiryo cyangwa ibyo kunywa bikagushiriraho. Bati koko nibyo? Ongera ubamare amatsiko, ibyo bintu bigiye kubaho. Bijya bimbaho rwose, inkuru ntabwo ari imbarirano, inkuru ni impamo, ni ukuri. Bigendekera bite? Ubwo nyine bahereza abandi nyine, kubera ko abantu bamwe baba bahagaze mu muryango bari guhereza abandi nyine, ubwo reka mvuge ko ari ayo mafunguro baba bateguye uwo munsi, ubundi rero nyine barangiza nyine bagahereza abandi bantu. Noneho wenda nk'igihe bagiye wenda hari kuburaho wenda umuntu umwe twegeranye wenda ariwe usigaye asigaje kugira ngo nyine nawe bamwohereze ifunguro rimugereho, ubundi nyine bikaba bimurangiriyeho nawe byarangira, ubundi nyine bakagira ute, bagahita bazana nk'isahani imwe isigaye, ubundi bagahita bamuhereza nyine ngewe twegeranye nyine, ubwo nkaviramo aho ngaho nyine, ubwo ngataye nyine nkaviramo aho ngaho nyine, kandi nabyo Imana burya iba yarabyemeye, ireba kwihangana k'umuntu. Imana iba yarabyemeye, Imana iba yarabyemeye rwose, ku maguru abiri rwose, mpagaze ku maguru abiri rwose. Ni Imana ibyemera ku maguru abiri. Imana ibyemera nanjye mpagaze ku maguru abiri, kubera ko niyo mba afite n'amaboko abiri. Nawe ihagaze ku maguru abiri ikabyemera. N'umwuka wera nyine, ariko nyine ibindi nyine umuntu akagenda abibona nyine ari mu mwuka nyine. Ubwo rero hasigaye rero nyine ubwo Umuntu abifata uko biri akabyihanganira akabyemera nyine, uko nyine ubwo nta buzima butamenyerwa. Ntabwo nanjye ubwo murumva ko ubwo mba narabimenyereye mbese. Ubwo warabimenyereye. Ubutumire kandi wumva nyine ngo mba natumiwe koza mu kirori hamwe n'abandi nzi ko ndi bwakirwe bikarangira nahiye aho nyine, ubwo nawe urabyumva mu by'ukuri nyine ari wowe wabigenza ute. Agasogozi muretse kumvisha koko. None ni ubukwe bwose cyangwa ni hamwe na hamwe? Umve nta hantu njya nkunda no kurya mu bukwe pe, ni ukuri mu by'ukuri. Ni ukuri rwose. Icyo kunywa cyose? Icyo kunywa nabyo byose si uko, si ubwo urumva nyine ibiryo byabura, uwabuze ibyo kurya yabona ibyo kunywa. Ndabizi se? Ubwo nyine. Bose aba ari uko? Ubwo nyine njyewe nyine iyo ngiye mu bukwe ibyo kurya nyine ubwo mba numva nta gahunda. Nta gahunda mbese mbifite, kubera yuko nyine mbanzi ko n'ubundi bagaburira abandi nge ntibinangereho n'ubundi. Ubwo buryo wamaze kubimenyera? Ubwo narabimenyereye nyine, nk'uko umuntu avuga ati nta buzima butamenyerwa nyine, ubwo buzima nabwo narabumenyereye. Buri gihe bikugushiriraho? Buri gihe ni ukuri kw'Imana. Ese mukozi murya inyama? Inyama se? Inyama nyine buriya wazirya nyine, nkunda kurya inyama ariko ntabwo njya nkunda kurya inyama izo arizo zose. Urya inyama z'iki? Indya nka ziriya nyama nyine kwiyemeza wenda nyine baba batetse. Ubwo nyine impamvu mbikubwiye ni uko nyine ubwo ari zo umutima wanjye uba wumva wifuza. None urya ihene, urya inka, urya ingurube, urya inkoko, urya iki? Umve wenda nk'akanyama wenda k'inka wenda, kubera ko mu bukwe dukunze kubona arizo baba bakoresheje. None se ko wumva nyine uwo mwanya warumbwiye ngo ujya mu bukwe ntibakugaburire, ubwo uziryaho gute? Wigeze urya cyangwa uzijya mu rugo? Mu rugo iyo baziguze nyine igitumye mubwiye gutyo nuko nyine muhira baba baziguze. Ese mukozi w'Imana, ni kenshi cyane ukunda guhera ku wa mbere ukorera amafaranga, sibyo? Ukagera ku isabato cyangwa ndabizi uri umukire. Kuko se ni ukuri cyane rwose uri umukire. Akabaye umukire nanjye mba narasohoye izi ndirimbo, nanjye mu murenge wa Karambi bavuze ati ngo nawe ngo bajye bagufasha ngo abandi bahanzi se ko babafasha, none wowe ngo indirimbo zawe ubaririmbira ngo uzajya utahira kubaririmbira wowe ntago ngo ziba zakuvunye, iyo uri kuzihanga uziririmbira mu materaniro wowe ntago biba biri kukuvuna. Ubwo niko i Karambi bavuze mu murenge wa Karambi nyine. Abantu bo muri uwo murenge wa Karambi muri iyo paruwasi ya Ngange n'ubundi niko bavuze. Niko bavuze. Baravuga ati ngo ese izo ndirimbo wowe uririmbira mu materaniro ngo uko abandi bashyitsi baza tukabakira muri Karambi, none wowe bajye bakwakira nk'abandi bashyitsi, baba babona ko wowe umwuka we, baba babona ko atari umwuka wera uburi, baba babona ko izo ndirimbo baririmbira wowe uba utavunika. Ubwo nyine mu murenge wa muri iyo paruwasi ya Ngange ariho bita ngo mu murenge wa Karambi. Ubwo rero nyine ubwo nyine niko bari kubivuga mu by'ukuri. Ubwo rero nyine nanjye ndavuga ati nyine uko mwuka wera azabashoboza niko bazakora. Nanjye ndabasubiza ati ko ubu butumire, ndababwira ati nanjye nyine ko umwuka wera azabashoboza nabo niko bazakora. N'Imana n'umwuka wera. None se ubundi mukozi w'Imana, izo ndirimbo zawe uvuga, sibyo? Indirimbo zawe uvuga ubundi muri CD urahazi ukuntu bakora indirimbo? Muri CD nyine ubanza kujya gucurisha kuri mashini. Kuri mashini hehe? Ku cyuma nyine nka kiriya cyuma cya seti nyine, haba harimo ibyuma bya seti umuntu akunda, abantu bakunda kujya gucurishirizaho indirimbo bazajya kuririmba nk'ahantu bazajya gusura mbese. Ubundi kugira ngo indirimbo zabo zizagende neza bakajya gucurishamo nk'indirimbo muri abo baririmbyi wenda niba ari abantu 50 cyangwa 40, 60, bagahita yitoramo nk'abantu wenda nka 5 cyangwa 4 wenda cyangwa 3, bakagenda bakajya kuri uwo muntu w'umudije nyine ubu ufite icyo cyuma nyine bacurishirizaho izo ndirimbo, bakagura memory, bakagura diskette cyangwa bakagura flash cyangwa nubwo bajyana memory card, byose ni ugukora. Ubundi rero nyine mu by'ukuri nyine ubwo nyine ubundi nyine bakabafasha nyine bakabagera nabo bababwira ati nibaririmbe bumve n'izo ndirimbo uko zivuga. Ubundi rero nyine ubundi nyine babona uko nyine baza kugira ngo nyine baze kubona aho bahera babacurishirize, babashyiramo ingoma nyine zijyanye n'izo ndirimbo zabo baba bagiye gucurisha. Ubwo rero nyine kugira ngo nabo bazazijyana kuziririmbira nyine bazagaragare neza nk'abaririmbyi nyine baturutse nyine wenda muri iyo paruwasi ya Ngange, wenda nyine bazavuge ko nyine nabo baje bifashe neza mu kinyabupfura nyine mbese bitwaye neza nk'abantu nyine b'abakozi b'Imana. None se wowe nta ndirimbo nimwe wari wajya gucurisha? Jewe se? Nyine nuko nyine ibihe bigenda bihindagurika. Ibihe bigenda bihindagurika mbese nyine buriya. Nta ndirimbo n'imwe wari wacurisha? Oya, naranazicurishije, nuko nyine wenda ibihe byagiye biha ibindi bihe. Ubundi nyine iminsi igahinduka mbese. Ibihe byagiye biha ibindi bihe? Ibihe byagiye bihereza ibindi ibihe. Ubwo ibihe ibindi mugana wa Fireman. Ibihe byagiye bihereza ibindi ibihe. Ibihe byagiye bihereza ibindi ibihe. Gusa ni gute bisobanura mbyumve neza? Koko se? Ngo ibihe byagiye bihereza ibindi ibihe. Bisobanura mbyumve neza. Ibihe byagiye bihereza ibindi ibihe. Gute? Gute? Ubwo iyo uvuze gutya ushatse kuvuga iki? Ubwo iyo uvuze gutya nyine ni nkaho ni nk'uko wakavuze ati wenda umuntu ushobora guhura n'umuntu akaguhereza nk'ikintu, yakiguhereza noneho rero ukavuga ati namwe murakoze, warangiza rero nyine nawe akagushimira akakubwira ati nawe rwose nyine Imana nyine nawe ijye iguha umugisha. Nicyo bisobanura nyine bisobanura, harimo n'izindi mvugo nyine zitandukanye nkawe wize wowe uba wanabyumvishe kare kurusha uko ngiye ngusobanurire. Wowe ubyumva vuba kurusha uko mba ndi kubisobanura. Barabyumvishe. None se nari nkiri kubaza nyine. Ubyumva vuba kurusha uri kubisobanura. Yego, tugaruke ku ngingo yacu. Nende kubaza, nta ndirimbo ufite wigeze ucurisha? Nari nyifite nyine disikete nyine ziza gukonja nyine. Ubundi nyine ubwo nyine bizongera nyine kugira gukora bitewe nuko nyine bahise bakinga n'isengero nyine. Nyine mbura uko nyine mbyifatamo nyine ndavuga ati nyine ubwo nta buzima butamenyerwa nabwo nyine nabwo ngomba kubumenyera nyine nk'umuntu w'umukozi. None se wari wacurishije hehe kwandi ndora wagucuriye? Nari nagiye ahantu nyine muntuze munyi ahantu wenda nko mw'icyazo nyine, kubera ko umunsi umwe nyine nigeze njyayo nyine nagendaga ari kuwa kane, ni nkamanuka ari kuwa kane nkararayo, nkazamuka ari kuwa gatanu, noneho ubundi ku cyumweru nkajya kwerekana ku rusengero izo ndirimbo nyine uburyo ki nazicurishije nyine nkabagaragariza nyine ibyo bikorwa nyine nanjye nkabagaragariza nyine ibyo byiza nyine byaho nyine niriwe nyine k'uwo munsi nyine nk'uwo munsi w'amateraniro. Ubundi rero nyine nabo nyine nabigeza mu materaniro rwose bakabyakira, ukabona abantu bibaguye neza mu mitima, ukabona abantu barafashijwe, ukabona abantu b'Imana bose nyine ukabona buzuye umwuka w'Imana. None se ntabwo twasoza rero utandirimbiye? Urabizi dore uri umuhanzi, burya uri umuhanzi uba ugomba kugira nyine abantu ukabaririmbira, sibyo, ukabasusurutsa. Ujya kundirimbira akaririmbo kamwe cyangwa se ebyiri uko ushaka widagadure, uturirimbire, undirimbire ku byo ndishima. Ako wateze neza uyu munsi akintego koko. Ufite intego nziza cyane. Koko se nukuri cyane rwose umukozi w'Imana. Muri Amerika nibayibona bazabona rwose ndusha abaririmbyi babo bafite nabo mu Rwanda mbese. Bazabona nakigeza ku baririmbyi babo bo bafite muri uru Rwanda kwa Kagame. Koko se bo muri Amerika. Mu by'ukuri se cyane pe. Ntabwo ari byiza cyane nuko. Ni byiza cyane. Koko se wateze neza cyane pe. Koko. Ahubwo iyi ntego ugibonana nabandi n'abandi mutega kimwe. Nkaba abantu bo muri Kenya baririmba ururimi rw'igifaransa n'ibyongereza n'izindi ndimi z'amahanga zindi zikomeye njye natashobora gushyikira. Kubera ko nyine mba natari najya kuziga, kubera ko nabo baba bafite ahantu bahurira bakajya nabo kwiga izo ndimi, barazimenya kubera ko baba bafite ahantu baba barasezeraniye bajya kuzigira. Ariko nyine mu gihe nanjye mba nzi ko natari nabona akazi, ubwo rero nyine nanjye nyine ntabwo najya kwiga ibintu nta hantu ndi bujye kubikoreshereza, nta kazi nari nabona. Ariko kubera ko bo baba bafite nyine aho bari bujye kubikoreshereza no kubyerekanirana mbese mu gihugu, kubera yuko nyine baba barabonye akazi. Nyine umuntu iyo amaze kubona akazi nyine ubwo nyine agomba gukora nyine uko Imana imutegetse, uko ashoboje. Wenda byuma umukozi w'Imana. Ubwo rero nyine numva rero nyine Imana mu gihe cyabo yabatunze inkoni, nyine nanjye igihe Imana nibyemera cyangwa itanabyemeye nyine nkuko nakwiye ko nta buzima butamenyerwa nyine izabyemera. Ngo nanjye nyine mfite nyine nanjye uko nkora, umuntu wese afite uko nyine umuntu wese afite uko asoromwaho imbuto. Umuntu wese afite uko asoromwaho imbuto, ko abasoroma koze mwari ukimbwira. Hanyuma se urandirimbira iryari? Koko se. Kugira ngo uze kunyereka byose birangirije rimwe se. Byose twabirangije rimwe neza, tubirebe neza noneho waririmbye umeze neza cyane. Ngiye kuririmba nk'agace nk'igice kimwe. Aba ari cyo nafataho noneho. Kimwe noneho. Cyonyine. Ubwo ngiye kuririmba. Ntacyo reka nkuririmbe ukarimba ntacyo. Nabyo birashoboka. Umugaragu yabwiye shebuja ati yereka nkuririmbire ntacyo imitegure nta kibazo. Ndarimba kose nyine ni kurabikora. Oya nta kibazo. Iyo ngiyo warutangiye mu mugaragu yabwiye shebuja ati mwirebye ku mategeko avuga yuko ngo ngiye nzaba umugaragu wawe. Ngaho ririmba. Shebuja nawe akabwira umugaragu ati njyewe numva nababera ku mategeko yanjye, numva nababera igisubizo. Ngaho twagiye rero, ngaho ririmba rero. Ngaho twagiye turirimbire rero. Haba imbaraga mu gusenga, haba imbaraga mu gusenga, haba imbaraga mu gusenga, gusenga bikingura ijuru. Haba imbaraga mu gusenga, haba imbaraga mu gusenga, haba imbaraga mu gusenga, gusenga bikinguye ijuru. Haba imbaraga mu gusenga, gusenga bikingura ijuru. Ni ibyo ngibyo uturembye neza cyangwa imbaraga mu gusenga. Gusenga uko bikingura ijuru. Mukozi mukobwa nkureke rero turekera aho tujyo. Sabwo rwose namwe tubifurije amasaha mbese tubifurije mbese namwe amahoro nyine kuri uyu munsi. Mugire rwose namwe umugisha w'Imana. W'Imana urakoze cyane. Ndagushimiye. Ndabashimiye cyane kabisa mukozi w'Imana. Namwe rwose murakoze rwose kudukurikiranira nyina mbese ibiganiro byacu nyine. Namwe mujye Imana ijye irushaho kubongerera imbaraga n'umugisha. Murakoze. Nuko umukozi w'Imana. Sawa sawa.